Amahirwe ni amahirwe ku muntu utekereza kuza gushora imari mu karere ka Rubavu, kuko aka karere ka Rubavu ni kamwe mu turere 30, hiyongereyemo umujyi wa Kigali, kamwe mu karere gakungahaye ku bukungu bw'iterambere rivuye ku bukerarugendo. Iki kintu reka ngisubiremo. Muri make, aha hantu mu karere ka Rubavu, by'umwihariko mu mirenge iyi ngiye kubabwira, hari umurenge wa Gisenyi, umurenge wa Rubavu, umurenge wa Nyamyumba n'umurenge wa Rugerero. Aha hantu kuhashora imari aka kanya biracyoroshye, ariko mu myaka 5 mbabwira, njyewe ubibabwira mpagaze ku maguru yombi ko mu myaka 5 gushora imari mu karere ka Rubavu ushaka ubuso burenga 600 ntabwo bizaba bigukunze. Ni ahanyu rero, dore turi muri site y'ibibanza, ahantu hagiye gucibwa umuhanda, kandi ibibanza ni make ukurikije ukuntu hano hateye hamwe n'amazi, hafite view nziza, view ikora ku mazi, ahantu ushobora gufatira ifoto bakavuga ko uri ahantu h'ubukerarugendo. Ni ahanyu rero, ni ahanyu kugira ngo mushore kandi mutekereze neza ejo hazaza. Kubika amafaranga ntibikiri ngombwa, kuyabika mu butaka nibyo biri ngombwa kurushaho. Murakoze, mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Nimero zacu ni 0780308755 ndetse n'izindi turaza gushyira muri content. Ni Gisenyi Komisiyoneri. Amahirwe ni amahirwe ku muntu utekereza kuza gushora imari mu karere ka Rubavu, kuko aka karere ka Rubavu ni kamwe mu turere 30, hiyongereyemo umujyi wa Kigali, kamwe mu karere gakungahaye ku bukungu bw'iterambere rivuye ku bukerarugendo. Iki kintu reka ngisubiremo. Muri make, aha hantu mu karere ka Rubavu, by'umwihariko mu mirenge iyi ngiye kubabwira, hari umurenge wa Gisenyi, umurenge wa Rubavu, umurenge wa Nyamyumba n'umurenge wa Rugerero. Aha hantu kuhashora imari aka kanya biracyoroshye, ariko mu myaka 5 mbabwira, njyewe ubibabwira mpagaze ku maguru yombi ko mu myaka 5 gushora imari mu karere ka Rubavu ushaka ubuso burenga 600 ntabwo bizaba bigukunze. Ni ahanyu rero, dore turi muri site y'ibibanza, ahantu hagiye gucibwa umuhanda, kandi ibibanza ni make ukurikije ukuntu hano hateye hamwe n'amazi, hafite view nziza, view ikora ku mazi, ahantu ushobora gufatira ifoto bakavuga ko uri ahantu h'ubukerarugendo. Ni ahanyu rero, ni ahanyu kugira ngo mushore kandi mutekereze neza ejo hazaza. Kubika amafaranga ntibikiri ngombwa, kuyabika mu butaka nibyo biri ngombwa kurushaho. Murakoze, mugire ibihe byiza, turabakunda cyane. Nimero zacu ni 0780308755 ndetse n'izindi turaza gushyira muri content. Ni Gisenyi Komisiyoneri.